Bakunzi ba Inema TV turabashimiye mwese mukomeje kwenda mukora subscribe ndetse na like ndetse na comment aho muri hirya n'itandukanye tubabwira ngo aho muri mukomeze kugenda mugira ibihe byiza cyane. Umunsi none rero twabazaniye inkuru nizera ko benshi bari bumve bikaza kuba bibatungura kubera ko wenda se uko bitekerezaga ushobora gusanga bitandukanye no ko wenda se ubyumvishije. Reka uyu munsi none tubabwire yuko tuzakubagezaho ku bakunzi bo mu mafilime abantu bakunda muri butandukanye n'abakunda filime za action n'abakunda filime z'inkundo na filime zindi zitandukanye mu buryo bugiye butandukanye byasa mu bwoko bw'amafilime atandukanye. Ako umunsi twahitimo kuza kubagezaho bimwe mu binyoma biba mu mashusho cyangwa se mu mafilime benshi bita ko ari amashusho y'urukoza asoni se wubyumva gute cyangwa se amashusho atwara gute bitewe ndase n'ibikinirwamo bishobora kuba byagenda byangiza ubuzima bw'abana bakiri batoya bashobora kuba bareba aya mashusho. Rero uyu munsi none twahitimo kuza kwenda tubabwira bimwe mu binyoma biba muri aya mashusho y'urukozoni bigahishwa abayareba. Areka tugarukire tubwira ko benshi mu batuye isi babangamiwe cyane n'amashusho y'urukozoni akenshi rekwa abana babo. Aya mashusho rero ngo asenyera bamwe abandi bakavuga ko ntacyo atwaye akenshi rugasanga abana bagenda abayangirikiramo ngo nubwo bimeze bityo rero ngo hari ibindi byinshi babihishe bigatuma abantu bakomeza kugenda bayareba. Akenshi na kenshi rero nk'uko ubushakashatsi bwenda bubigaragaza bavuga ko ibintu bibera muri aya mashusho y'urukozasoni ntago byashoboka ku buzima bwa muntu ubusanzwe. Rero ngo ibibera muri aya mashusho y'urukozasoni biri kure y'ubuzima busanzwe abantu tubamo cyangwa se tubayemo. Usanga wenda se harimo kurira bidasanzwe bikorwa n'igitsina gore cyangwa se nanone kandi ugasanga hari ibindi bikorwa bigaragara nyine nawe baza kavuga ngo ese birashoboka ko ibintu byabaho cyangwa se ugasangamo imvugo zidasanzwe ndetse n'ibindi bifatwa nk'ibyo muri izi filime. Akenshi rero kubareba aya mashusho ngo ntabwo aya mashusho ajya munsi y'iminota 30 ngo mu mashusho rero asanzwe y'urukozasoni ngo akenshi ntabwo abayakora bamara iminota iri munsi ya 30 bakora imibonano mpuzabitsina ngo nyamara ubusanzwe umugabo muzima utanyoye ibiyobyabwenge ntabwo yamara iminota 30 atera akabariro. Iyo benshi babyizeye rero ngo bibabera ihurizo rikomeye bagatangira kugenda bagereranya nabo babana mu ngo zabo urugo rugatangira kugenda rugana mu marembera cyangwa se rugenda rujya mu manegeka. Buri mugore rero ngo muri izi filime ngo akenshi uzasanga ngo bafite amavangingo ibi rero ngo ntabwo bisanzwe. Aba bareba rero amashusho y'urukozasoni babeshwa byinshi birimo no kuba abagore benshi bakinishwa izi filime bazana amavangingo isaha ku isaha uko babishatse. Ikindi bamenya rero mu binyoma bibera muri amafilime ngo ni imikorere irenze ubuzima busanzwe. Ikindi bamenya rero muri amashusho ngo ni imikino irenze ubuzima busanzwe abantu tubamo cyangwa se imikorere y'umubiri cyangwa se imikorere ya muntu uko ubuzima ubundi busanzwe bwakagombye kuba bumeze. Ndirumenya nuko ntabwo akenshi abantu bakinize filime uzasanga kenshi na kenshi badakoresha uburyo bwo kwirinda tuzi nka condom cyangwa se agakingirizo. Iyo rero ngo witegereje neza usanga nta condom zikoreshwa ngo nyamara abahura n'abantu batandukanye bikaba urujijo kubareba izi filime. Ubusanzwe rero iki nacyo ngo kikaba kimwe mu binyoma bikomeye cyane biba biri muri izi filime nk'uko ikinyamakuru Times of India kigenda bitangaza. Ikindi rero gisa nk'ikinyoma gitangaje kubareba izi filime basanga muri izi filime ngo ni ibitsina by'abagore biba bisa nk'ibitangaje ku barimo kugenda bareba izi filime. Iki rero ngo kiri nacyo kikaba ikinyoma kigusha mu mutego abagabo benshi kibwira ko ubuzima bw'abagore babo bugomba kumera nk'ubwo babona muri izi filime. Ngo benshi rero mu bagabo baba bifuza ko ibitsina byabo bashakanye bigomba kuba bisa neza n'ibyo muri izi filime z'urukozasoni nyamara ari ntaho bihuriye na cyane cyane ko hari ibanga ritavugwa riba ryihishe inyuma y'izi filime.
ikindi rusasanga gisa nk'ikinyoma none kandi gihishwe muri ze filime nibitsina by'abagabo biba bikomeye ku rwego rudasanzwe. Ikirongo kikaba ikinyoma cyamaze gusenya ingo nyinshi cyane nk'uko ubushakashatsi rero bibivuga, ngo ntabwo igitsina cy'umugabo wawe utaranyoye ibyo byabwenge cyangwa se ngo akoreshe indi miti cyafata umurego ku rwego nk'urwo ubona muri ze filime, ngo kiriya rero ngo kikaba ikinyoma gikomeye cyane gikoreshwa muri ze filime. Ku bazireba rero bakibwira ko nabo byashoboka, ndetse na rimwe bagakoresha n'indi miti kugira ngo bagerageze kuba bamera cyangwa se bakisanisha n'ibyo babona muri amafilime, nyamara ngo rimwe n'ibikaba byabazanira ingaruka ku mibiri yabo ndetse no kuba wenda se byabaviramo ibindi bibazo bigiye bitandukanye. Ikindi ndomenya rero nk'ikinyoma gikomeye cyane cyane rero no kinarenze muri ze filime nuko akenshi ngo abantu bakinishwa muri ze filime abatari abantu banyabo. Ugereranyije rero n'ubushakashatsi bwakozwe guhinga abantu bakinishwa izi filime z'urukozasoni ntabwo aba ari abantu banyabo, nguretse rero wenda se rimwe na rimwe abakorera izi filime mu ngo zabo bakaba bazicuruza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nabwo akenshi usanga nabo bahisha amasura yabo. Iyi nkuru rero dukesha ikinyamakuru Times of India igaragaza ko muri filime haba huzuyemo ibinyoma bitagira ingano. Ntabwo ari byiza rero kureba izi filime wowe wubatse cyangwa se wowe wazirebaga, bavuga ko bishobora kuba byakangiza intekerezo za muntu nyine, cyane cyane ko bamwe mu bareba izi filime cyangwa se bamaze kuba addicted cyangwa se imbata z'izi filime, uzasanga benshi na kenshi batangira kugerageza ku acting ibyo babonye muri amafilime, rero biviramo wenda se kuba bafata abandi ku ngufu, ugasanga abagabo barafata abagore bo ku ngufu cyangwa se ugasanga barafata ndetse n'abana bakiri batoya ku ngufu, bitewe n'uko wenda se amaze kureba filime agatangira gushaka ku acting ibyo amaze kureba. Rimwe rimwe kandi none bikaba byakuviramo kuba harwara indwara yo kwikinisha bitewe n'uko wenda se wabuze uwo mukorana imibonano mpuzabitsina, bikakuviramo gutangira kugenda wangiza ubwonko bwawe, umenyereza umubiri wa gutangira kugenda uwukinisha, bikaba byakuviramo ingaruka zikomeye zirimo no kuba wenda se waba ikiremba cyangwa se ubugabo bwawe bukagenda bwangirika cyangwa se ugatangira kugenda umubiri wawe ucika intege. Rero twakugira inama ko bigukundiye nyamuneka wagarukira aho ngaho mu kureba zino filime, ugatangira guhindura imyumvire yawe n'imitekerereze yawe kugira ngo uramire ubuzima bwawe ejo utazisanga bwamaze kwinjira handi hantu bikaba byaza kugora kubukura. Sore ka twashimire rero mwese twagiye tubana rero muri inkuru twa twabategura cyangwa se muri iki kigano cy'umuso, none tubabwira ko tubafitiye byinshi kandi mu minsi iri imbere harimo wenda se inkuru zigenda zivuga ku buzima ku bantu nyine se bagiye batandukanye, ndetse no muri sport ntabwo tuzabahezamo, ndere ko tugenda tureba ibyegeranyo bitandukanye muri sport kuba tuzagenda tubana, tubizi neza ko muzagenda muryoherwa na byinshi inema TV izagenda ibagezaho, ndetse namwe mu documentaire ibintu byagiye bibaho kera cyangwa se mu bihe byatambutse. Ubwo rero nakubwira ngo komeza ukore subscribe ndetse ukora share ndetse na comment, ubundi umunsi ku wundi ujye ugenda ubona inkuru nyinshi tugenda tubageza. Reka tushimire rero mwagendaga mubona nanjye Emmy, reka mbabwire ngo nakagaruka mu bindi biganiro tugenda tubagezaho kuri Inema TV. Ciao ciao.